Kuraho kamera. Akira ibintu. Kuraho mikorofone, kuraho kamera. Wowe vuga amadolari yose ushaka. 100 nyine. Amadolari 100, amadolari 100,000, ibihumbi magana angahe uri gushaka angahe? Amadolari. Uriya yatse amadolari 10, wowe watse amadolari nawe 10. 20. 20. Abatse 20 ni babiri. Mwe muretse se, wowe jya ubanza umfashe, mwe mwitonze. Bana, amadolari 20, abatse 20 ni bangahe? Ni babiri. Abatse 10 ni bangahe? Ni batatu. Ubwo mwese mukomeze Hari nta fata hano. 30. Abasenkane kutari kutugeraho tubibone. Fata hano. Ndayafashe. 30. Uri kurebesha kamera neza? Ndi kubirebesha. Undi nawe naza hano, nawe uva hano. Gupinga Fata gutya. Mwebwe mwitonde, mwitonde. Ibi ngibi nibitemera turabireka, ntabwo ibi ngibi ari ugwatiririza. Dukora ibindi se. Ibi ntabwo ari ugwatiririza, ibi ntabwo ari ugwatiririza. 30. Mwebwe mwitonde. Aya ariyo yo. Uri kwitegereza mbogo, ariko kuki bakwita dore imbogo? Uzi ukuntu ugiye nkwemera? Vava. Uzi ukuntu ugiye nkwemera? Eh, Uzi ukuntu ugiye nkwemera? Dore yanjye. Uzi ukuntu ugiye nkwemera? TV show. Uzi ukuntu ugiye nkwemera? Uzi ukuntu ugiye nkwemera? Uzi iyo uri kuririmbira umusaza indirimbo, abandi bose bari kureba bakanura amaso. Niyo mpamvu nyine urangurira Jewe inkoko kubera ndakugurira umufana ikintu. w'umusaza, umufana we. Njyewe narakubwiye ati nta muntu twigera tubona mu buzima bwacu ku isi. Fata gutya, wafata, vuga ati ibyo nsabye bibe mana. Ibyo Shyira hano. nsabye. Shyira hano ku meza. Shyira hano. Bavuga ko bakajwe. Dore, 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 dore. Ibyo Vuga nsabye ati bibe ibyo mana. nkeneye bibe hano. Amazina yawe witwa ndi? Nitwa Valentine. Ntabwo uri witwa dore imbogo? Wapi. Ntabwo witwa dore imbogo? Ntabwo witwa dore imbogo? Wapi, nitwa Valentina. Waryemera. Ntabwo witwa dore imbogo? Iyo ni indirimbo. Si ubwa mbere umbonyeho, si ubwa mbere umbonyeho. Nakubonye uri kumwe na Amazina yawe witwa ndi? Nitwa Valentine. Fata gutya n'amaboko yombi. Ngenda gira egera hino kwa. Njye ntabwo nkoraho. Umva se, ngwino hano ubu. Wowe ngwino hano. Wowe watse amadolari 20. Ibyo Fata hano. nsabye bibe Fata mana. gutya, fata gutya, urafashe. Nanjye se. Vuga ati nkeneye umugisha. Nkeneye umugisha. Ibyo ibibaye bibi. Ibibaye bibi. Koko aba ari ukuri. Koko. Uzatanga ubuhamya n'abandi bose. Uzatanga ubuhamya n'abandi bose. Yewe muntu, uko watse impano si kuyibona. Bure fata, fungura, fungura, fungura. Buretse se gato, buretse se wese, buretse ntituri kumwe. None se wowe wari ugafite? Wowe turi kureba wowe. Buretse, uwatse amadolari 50. Nk'ayanjye. Ninde? Ba witonze, amadolari Yanezeza. 50 afite ikibazo. Hano harimo umuntu ufite imikoshi. Eho ya ntabwo. Buretse se, amadolari 50 agize ikibazo. Aya 20. Eh, Ngewe biriya bya mbere byanteye. Wowe njyewe ibintu ngiye gukora nta muntu urabimenya. Ubwo bitari bingire ingaruka. Nta kibazo. Yongeye kujya nkubwira ati mbi ikarita utuze kureba dusange kari izo nakwatse. Yes. Wabyumvise? Izo karita we zigumane gutya. Reka nzipfumbatize. Nawe ntiwemereye kuzireba, Oya. we zirekure gutya. Oya. We ningiye ukwereka. Reka zipfuke, hatagira None se sinjye ukwereka? Ngaho. Wewe wipfuke ikarita n'ubundi ngizi. Zirambike gutya. Zifate neza witonze gutyo. Mbonye ngiye kujya ngusaba ikarita, umenye zitaza kugucika. Zifate Ubu ntabwo neza. zincika. Zifate. Mbonye kugusaba, mpereza ikarita Ntabwo hagati. utagira ubwoba. Umbase. Ndimo ndatitira. Njyewe umbase, mpereza ikarita hagati wayine yicaye usi nasabye iyi. Wayine yicaye usa. Koramo hagati, ntihagire uyereka. Oya. Wowe uyikoremo witonze, ntihagire ikarita ntihagire uyibonaho mu isi y'abazima. Buretse, itonde, itonde, wowe itonde, imwe imwe, buretse. Buretse. Buretse gato. Ehe, natse iyihe? Wayine yicaye Mbo usa. natse wayine yicaye usi. Mbo ufate ikarita neza. Oya, humura. Mbo none aka kanya ongera urebe ikarita munsi, gira vuba vuba umpereze igicumi. Buretse, hoya, munsi yiyarika, kuramo hagati umpereze igicumi cy'umutima. Buretse, itonde. Icumi icumi. Igicumi Buretse, cy'umutima. buretse. Igicumi cy'umutima ni iki? Itonde wa mugabo we. Nukora Igicumi amakosa. cy'umutima ubwo ni igiki? Njyana n'ubwo ndi kucyumva. Icumi. Icumi ry'umutima. Icumi ry'umutima. Ry'umutima. Ry'icyondo ubwo ngubwo. Ry'icyondo. Sawa. Ubwo ikarita ndi gusaba byose muri kuzumva? Turi kuzumva. Tugiye gukomeza. Wayire kuri wayine y'igisuka. Wayine y'igisuka. Koramo hagati. Yicaye usi. Y'igisuka nyine. Ni igisuka. Koramo imbere yawe hejuru, umpereze wa pirikaro. Njyewe nta karita muri kwitegereza. Barayavunja. Oya, hagati, hagati. Amadolari. Umpereze Wowe wa pirikaro. Ubwo nsabye iyihe? Wapirika. Muri kwitegereza? Wa pirikaro. Nsabye mbo buretse. Pirikaro. Mpereza umunani icewusi cy'umunani hasi. Buretse, itonde, wowe itonde. Mbo tubanze turebe izo kugira mumenye yuko njyewe ndenze n'undi munsi uwo ari wo wose nakajwe azaza abikora. Twasabye izihe? Twabanze. Wayine. Y'igisuka. Wayine y'iki? Yicaye usi. Mwayibonye niyo cyangwa si yo? Dukomeze. Dore ngiyi wayine yicaye usi. Nasabye iki gicumi cy'iki? Cy'umutima. Cy'umutima. Nazikozeho. Uri kwitegereza uwo mugabo we, nibyo cyangwa si Nibyo, nibyo muntu. Mbona nasabye iki kindi? Wapiri. Wapiri y'ikaro. Wapirika niyo cyangwa si yo? Niyo. Ubwa kabiri nasabye iki? Harya niba Umunani iki? Umunani niba ari uw'iki? Umunani w'iki? W'igipuyo. W'igipuyo. Si wa mugabo nibyo cyangwa si byo? Ikarita Niyo yabonye. Oya nanyu. Wenda kubwira ati hari umuntu watanze imodoka ayiha Imana kandi nta Mana areba. Hari umuntu watanze umurima ngo ari kuwuha Imana kandi nta Mana areba. Wowe gutanga Hari iki? n'uwatumiye Imana ngo ize yohereze umukene. Njyema amafaranga. Ava madamu, ni ukuri kose ntugire ikibazo ndagufasha. Gerega simashaka no gufasha muri kamera cyane ibintu bya public Oya tubirebe cyangwa ibintu nyewe by'iki ndashaka kunyomoza. Yego. Uragarutse bwa kabiri muri episode ya kabiri. Njye sinjya nyomoza. Episode ya kabiri nyine. Njye sinjya nyomoza. None zana 20. Ariko uva babanza yankunze njyewe nta nyota y'abagore Ntabwo ngira. ntabwo wamushaka va. Nta nyota y'abagore ngira. Cyakora nzajya kumugurira ifi. Uri Imana nziza, uri Imana ikora ibitangaza, uri Imana itegeka bikaba. Mana tukuri imbere, reba abantu bose bateraniye hano, buri umwe wese umuha ububasha. Amen. Nicyo yifuza mu mutima we. Umurebere ubugingo. Mwami abanyarwanda muri rusange bose ubarebe, umutekano ni wose. Mana shitani yashaka kuwuhungabanya atsindwe mu izina rya Yesu. Toka shitani. Mana turasenga bakagira ngo turi abadayimoni, kandi Mana ni wowe Mana y'ukuri, ni wowe Mana y'imbabazi, ni wowe dusenga, ni wowe Mana utanga buri kimwe cyose ku muntu wese uje ukugana Sabira akwifuje. n'imodoka ze. Murakoze cyane. Mana uyu mukobwa Vava ukomeze umureberere, impano ze zizamuke, abamuvuga nabi batsindwe mu izina Mu rya izina Yesu. rya Yesu. Imodoka yatse n'undi wese utunze imodoka. Bimeze bite? Meze neza. Uri kuvuga gake nk'umuntu ushonje. Ndashonje nyine. Hakuze amasaha tumaze iriya. Ariko kuki batamuzaniye icyo kunywa? Umuntu usa gutyo sha Nde wowe. natumye re? Okay. Ngaho mureke dutangire ikiganiro noneho bagiye barabizana barazana ko kunywa. Valentine tube dukora ikiganiro. Sibyo Valentine? Ntari. Mwana w'Imana siko bimeze? Nta kibazo. Dutangire. Njye nta kibazo. Yes, reka ngusuhuze kandi nkwifurize ibihe byiza aho uherereye hose, Aziya, Australia, Burayi ndetse n'ahandi hose mwumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Reka nguhe ikaze niba wumva utamerewe neza, ihangane, ejo n'ejo bundi nawe ubuzima buzaba bumeze neza cyane. Impano y'Imana. Twavuganye ko tutazajya guhura uri kunywa amaraso. Njyewe ibi ngibi ngomba kubinywa. Ubundi se wowe ubizi gute ko ari amaraso cyangwa atari yo? Wowe ntabwo uba ushinzwe kumenya ibirimo hano, we dukomeze, we ntugire ikibazo. Kandi warambwiye ngo ntabwo ngo ni amaraso none ndi kubona uri Oya nyine n'ubundi se ko mba mbizanye gutya wamenya Valentine bagunyweho? Reka da. Waho. ko mba mbizanye gutya reka ngubaze. Ngo ni Ko mba amaraso mbizanye y'inka. gutya wamenya ikirimo. Ise sintuzi ubwo. Inki? Ushaka wavuga veruje. Mu bikarito Uri gushaka kuvuga veruje. Veruje. Inzoga bavoma mu gikarito. Ubundi se mvomye veruje ngashyiramo n'ibitonyi Hari bitanu. inzoga bavoma mu gikarito isa gutya. Bayita gute? Niba ngo ari wayini. Sibaho mu gikarito rata. Ibaho wayini. Ese ubu siyo? Ngaho ngaho turebe Valentine. Ntabwo njya nywa. Ntabwo iyi ngiyi yapfa guhita anywa atazi ibyo ari byo. Nimba nagakuye mu rugo se azi. Neze ahangaha Valentine waba unywa ikirimo. Primus kano kakakunanira. Ntabwo gasharira nywa. Ntabwo gashaririye. Nayo nywa iminsi ibiri. None se unywa amaraso ugiye anywa se? Amaraso yahese ntuza. Wagwa amaraso y'inkoko wayanywa ako kanya bayishe. Nibyo nywa bya bindi bya kira. Nkaho kano Bya ntabwo bindi kano nta kibazo. bakoramo Ariko njyewe ji nuko n'ibiki. mujya mubigira. Nkaho gakeya. Betarave. Niyo nywa. Ni ni beterave. Betarave n'inanasi. Ni beterave. Nkaho wumve. Kasi njya kumenya udasanga ari izo nzoga zanyu zihenda. Nyine nkaho wumve kozaho ururimi wowe wumve. Reka reka. Wowe n'amaso uri kubona ari ari wayini. wayini. Nkaho ngaho nyine turebe. Ariko njyewe maze nkubwire nubwo ubu mbona hano ni ukuri njyewe nta muntu ujya umfasha ubaho. Wowe uzajya kumfasha umfasha uri iki? Imana yansize mu isi niyo imfasha. Wowe urajya kumbwira ngo watanze ngo ikesi ya mitsingi inzoga uba ugiye kumbasiza inyica. Nakubonye uri gukora na Pastor Claude zara amafaranga iyo mpano Imana yaguhaye natwe duheho. Pastor Claude ariko buriya nawe ndacyamukemanga we neza. Wamuhaye. Njye se naguye impano ngayikwaka. Ibyo ngura byose ni impano. Wabyumvishe? Ibyo ngura byose ni impano. Wewe nimba uvuga ko usenga Imana ukaba uvuga ngo shitani ukamuha umwanya, ariko na shitani arakora. Ubu se waguha 100,000,000 ngo ujye kwa shitani ndiwajyayo? None se shitani warica? Kandi wazimpaye sibwo nabangiye gukora iki? Shitani arica. Nyine umaze kuzima najya gukora iki kwa satani? Ntago kujyayo bisanzwe so gutembera se mwisi ngahandi ko bavuga nk'ahandi. Bavuga nk'ahandi. Neze Valentine waguha 100,000,000 ngo ujye kwa satani wajyayo. Bakubwiye ngo satani afite 100,000,000 ngo ugende arahita aziguhereza. Muri komanderi reka tuzumva ko atari bunyice nkabanze ko ntacyo ndaba nabuzwa n'iki kujyayo. Muri komanderi reka tuzabaza abantu. Waguha 100,000,000 ngo ujye. Baravuga ngo wasiugushije ishyano. Abaye hari imitungo y'abantu yatwaye. Bikaba ngombwa yuko ayibagarurira. Muri abayigarurira nanjye nkajyamo. Sinayatora. Wowe se ubundi kangubaze. Uretse ko iyi simu wagira ngo ubundi iyo mitungo abantu bose bamuzi. Iyi si barayikurira. Umva, iyi si wagira ngo uri mu biyobe. Uwazana amafaranga ya shitani n'ay'Imana, nimba uri umurokore, nimba uri umwadeperi, nimba uri iki, Wayatandukanyiriza he? nimba usenga iki, wayatandukanyiriza None se he? amafaranga utanga wowe ni aya satani? Amafaranga utanga ni None aya se satani? ngiye ko ari imbaraga mbona nkabona nkoze ikintu kirabaye, wambwira nimba hava Ni gute? impano yahawe Ubu n'Imana. gutya twicaranye, njye natekereza amafaranga nkayakubwira uko ayakora. None se oya, reka mbwire Eric, ubu turahuye, anguriye inkoko. Ndagiye. Yayikuguriye. Njye nayamuherereje. None se ubuze aho yayakuye? Rero ntabwo wajya mva ngo amafaranga ni ay'Imana ngo aya Satani. Urumva, wakira amafaranga ntumenya ngo yavuye mu ijuru cyangwa Kandi no mu rusengero barayatura. Gusa iyo ugiye Ariko gufasha barayasengera umuntu, kandi wowe Barayasengera, ariko Ikintu ntiwabwira ngo amafaranga ngo amwe yaturutse Sister, ikuzimu andi wazanye mu ukakira ijuru. abantu. Wabibwirwa n'iki se? Ngwino, ngwino wakira abantu. Ntacyabikwemeza cyane. Njyewe mu bintu bya mbere, umva boss, umva boss, mwebwe muba muri hirya, nta deal tuba turimo hano. Twebwe njyewe iyo mvuga ibintu mba mbivuga arayivu, wabyumvisha mu boss we, haba n'ejo bundi n'umwana wawe uzabimwigishe, wenda kubwira yuko iyi saha n'umunota, wabyumvisha? Ntabaho, nta muntu unguriye inkoko. Njyewe nkubwire yuko hari umuntu watanze ikibanza, aragenda bamubwira ko bagiye kumusengera. Baranywa akahe? Baranywa akahe? Valentine. Ishyushye. Valentine, umuntu hari igihe ajya kubona agakohereza 50,000 ngo arakira. Bafata Aguhaye Valentine. 50,000 wowe Iyi ni iyandi wamucikije ikonje. 50,000. Njye nageze ahantu umuntu ari gutanga miliyoni 100 zo guha Imana. Noneho nasabye nabi, nsabye inkoko. Eh? Ubu sinasabye nabi ari Wowe wasabye nabi. Nasabye Wasabye nabi. Ngo yewe ukajya muri comment ya Kajwi. Nasabye Kajwi inkoko ni bahita umwesikoro kimwe bayinyohereza, nawe. ubu yageze Nawe muri uvuga kuri Academy. comment ya Kajwi, nawe uri umwesikoro kandi comment uvuga ibyo ushaka, wanduka utanduka, ntacyo nzaba, sinjye iwawe ntungaburira. Ubwo ngaho ubwo bugambo bwanyu bwo muri comment muba Mwana w'Imana, twebwe rero ikintu tuba dushaka ni uko werekana fact. Wowe reka nkwereke, njyewe reka nkwereke, reka nzane akantu bateyeho commentaire, reka nzane. Bakazane. Mpereza ka kantuzi ako ngako, njye nkita icyo nshaka, nakita ikigirwa icyo nshaka, nakita Wakise se igihunyira. imodoka ukayimpa? Nakita imodoka. Zana hano, uri kureba kano kantu, uri kubyumva fafa singaka, uretse uri kwitegereza wa wundi aravuga ngo barazuminga ngo bagashyirayo. Urabona hari ahantu namwe hahariye? Dore hano, dore hari ikintu na kimwe gihari. Reba, uri kwitegereza neza. Cyangwa harimo amafaranga imbere? Buretse wowe utegereza imbere hese, niko ibingibi biba byose biba bikoze mu buzima bwose n'ubushobozi. Iyo uri bukoresha ikintu, akira wowe, reba neza witonze. Iyo utazi ikintu Shyira hejuru, shyira hejuru. Wowe reba neza. Wikihereza. Ubwira ati ndi kukareba. Mbese ko Utanakica wowe uri kukica. ko kameze Ibi ngibi ni nk'akakamo umugisha. telefone. Ibi ni umugisha, uri kwitegereza, uyu ni umugisha. Wowe uvuga zuminga, zuminga, uzajye kuzuminga iby'iwanyu mu nda cyangwa ujye kuzuminga ibyo mu nda. Uri kwitegereza neza, uri kwitegereza. Bazane ya Uretse nkwereke. bazane rwa rukoma. Wowe uravuga ngo ukuremo amadolari 50. Amadolari 50, wavuze amadolari 50. Yego. Njyewe mbanza kubanza kukubwira, we nuntungura, njyewe ababibona bagira ngo hari gahunda mba mfitanye nawe. Mbo sawa, genda wowe uncire utubabi cyangwa urukoma hariya. Genda uzanire urukoma man, uwo munsi wagiye Njyewe kunanira mbikore. urukoma hariya hirya. Genda uzanire urukoma. Kwereka n'ibindi wonza n'ikarita nzigira umukandara uwambare. Oya, Uretse se we navuge ayashaka, njyewe nta muntu. Ese ni Eric urasaba cyane iva? Nawe yasaba, saba yawe. Njyewe iyo umpamagaye hano simba nzi ko hari n'undi muntu Ndasaba wazanye. yanjye, ndasaba. Wowe uri kwitegereza. Harimo imodoka Wowe uri kubwejagura bwejo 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 bwejo. Njyewe izi ni imbaraga, nta muntu nkeneye gutuburira. Nunayazana nzayafata nyafashisha abakene cyangwa ndebe abandi bantu Ariko wowe nyahereza. uravuga neza ara. Ese ubundi ubumba amafaranga urayandusha? Ibyo ni byo Saro Ungurira ajya avuga. inzoga, Nimba uri undusha umukire, amafaranga. fasha abakene nka 50 tubibone. Umunsi azanire urwo rukoma. Ikintu kubwira ujya, zana amakoma, zana amakoma. Zana amakoma, ariko baduhe amafaranga. Umeze Umuhungu ari seri. Ryari mushi ahangaha amadolari Inoti 10 aravamo. z'amadolari. Wajya kuzana amakoma. Wacyuye urukoma N'izindi 20 z'amadolari. Umva mota, ducire hara kwa buriya bukoma ruriya, wegenda uce nkwereke. Ikoma ryose rinini. Urabona iki ngiki, njyewe naginduramo n'icyo nshaka. Oya se. Njyewe nta kintu kibaho, nuko gusa wowe uri kubireba mukabigira Ngaho nyine urwenya. gihindura idolari. Wowe njyewe nta nubwo mba nshaka umuntu nshima. Gihindura 1000 cy'idolari. 1000 cy'idolari ugishaka ntabwo nakiguhera hano, ngufashiriza aho uri. Iyo nkubwiye ibyo ukora ntibyemere, iyo udafite imyaka None se n'imikoshi iwacu? Udafite imyaka n'imikoshi, Umva, ibintu iwacu byose ushaka bateye urabibona. abagabo bakakubwira ngo urambure ibitambaro ngo byera, ngo uraza ngo Wowe kuturi kubyuka. hejuru wajya utuvugira, abo bose ni abesikoro. Yego, nanjye baramvuga ngo ndi umwesikoro, naje kukwesikoro kasa. Shyira runo rukoma hano turebe ko Wowe rugiye uri kuba amafaranga. uri kwireba ngo wavuze amadolari angahe? 50. Fata gutya. Ndarifashe. Ubwo se Wowe tuvuze wowe urashaka angahe? Njyewe ndashaka 100 da. Wowe vuga amafaranga Amadolari ushaka. 100 njyewe. Amadolari 100 niyo ushaka. Amadolari 100. Amadolari gusa, apana amanyarwanda. Wowe vuga amadolari yose ushaka. 100 nyine. Amadolari 100. Amadolari 100,000, 100,000 angahe uri gushaka angahe? Amadolari. Ubwo njye ntabwo nzi ibyo ari kuvuga. Amadolari 100, inota y'idolari. Oya. Ushaka kuvuga amadolari wese navuga yashaka. Miliyoni 100 z'amadolari nizo mvuze. Oya, miliyoni 100 z'amadolari. Amafaranga asabaho. Umva se, miliyoni 100 z'amadolari ntiwazitangira hano. Wabyumvise? Wawe agira 4000 by'amadolari. Umva se, njyewe ndi kumva ari gukina. Uri kubyumva? Njyewe nimba ashaka ko mufasha. Vuga amafaranga ashoboka dukore. We nimba ashaka ko mufasha, buretse se gato. Nimba ashaka ko mufasha. Ari kuvuga amadolari 100. Muretse se. Ngaho Mwese. nkayo ugiye guherika. Buretse se. Mwese uko muri hano. Nimba ashaka ko mufasha, nimba akeneye impano, ntabwo njye ari njye urajya kumukiza. Njye ntabwo nkiza abantu. Ni impano ugiye Ni kumuha. impano aba ashaka. Wabyumvishe? Ni impano aba ashaka. Wowe mboreka tubaze abandi, uyu we n'ibivamo. Wowe ushaka amadolari angahe? Njye nshaka 100 ry'idolari. Mwe muretse se. Uyu nguyu yarivuze. Wewe jya uvuga amafaranga y'amadolari ahayo. Amadolari 20. Ehe. Mbo wowe ushaka angahe? Amadolari yose mwebwe abaho muyavuga. Njyewe nshaka Buretse se. Muvuge inoti z'amadolari ziba. Uriya we yatse 10. Uriya yatse amadolari 10, buretse se. bijemo akavuyo. Uriya yatse amadolari 10. Wowe watse amadolari nawe 10. 20. 20. Abatse 20 ni babiri. Mwe muretse se. Wewe jya ubanza umfashe. Abatse 20 ni Uyu ni amadolari 20. Uretse se, abatse Uriya ni amadolari 20. Nawe ni amadolari 50. Y'amadolari Uriya ni 30. amadolari 10. Undi watse 10 ni wowe. 10. 30. Mwe muretse. 50 mbona amadolari yanditseho 50. Mwebwe amafaranga yose urasaba 50 urayabona. Mwebwe mwakwitonze ndimunshyushye. Nta nubwo ngenda ibeneri, nta nubwo nkora iby'amadolari, ni ibintu ndi kubereka. Shaka nabyita ubwenge bw'isi, gukiza isi. Dore nanga ntagavamo. Dore Ayo watse urayazi. ndayazi n'amadolari 50. Valentine amadolari 20. Buretse se mwe mwitonze, bana amadolari 20. Abatse 20 ni bangahe? Ni babiri. Abatse 10 ni bangahe? Ni batatu. Ubwo mwese mukomeze fata hano. Abasenkane kutari kutugeraho tubibone. Fata hano. Ndayafashe. 30. Uri kurebesha kamera neza? Ndi kubirebesha. Undi nawe nazana nawe fata gutya. Mwebwe mwitonde, mwitonde, ibi ngibi nibitemera turabireka. Ntabwo ibi ngibi ari ugwatiririza. Ibi ntabwo ari ugwatiririza. Ibi ntabwo ari ugwatiririza. Mwebwe mwitonde. Uri kwitegereza mbogo. Ariko kuki bakwita dore imbogo? Uzi ukuntu ugiye nkwemera? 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 Uzira ukuririmbira umusaza indirimbo abandi bose bari kureba bakanura amaso. Niyo mpamvu nyine urangurira Jewe ndakugurira ikintu. W'umusaza. Umufana. Njye narakubwiye ati nta muntu twigera tubona mu buzima bwacu ku isi. Fata gutya. Wafata. Vuga ati ibyo nsabye bibe mana. Shyira hano ku meza. Hano bavuga ko bakazwi dore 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 dore. Vuga ati ibyo nkeneye bibe hano. Amazina yawe witwa ndi? Nitwa Valentine. Ntabwo uri witwa dore imbogo. Wapi? Ntabwo witwa dore imbogo. Ntabwo witwa dore imbogo. Wapi nitwa Valentina. Ntabwo witwa dore imbogo. Si ubwa mbere umbonyeho. Si ubwa mbere umbonyeho. Amazina yawe witwa ndi? Fata gutya n'amaboko yombi. Njye ndagira egera hino kwa. Njye ntabwo nkora. Umva se ngwino hano. Ngwino hano. Wowe watse amadolari 20 fata hano. Fata gutya. Fata gutya urafashe. Vuga ati nkeneye umugisha. Ibyo ibibaye bibi. Ibibaye bibi. Koko aba ari ukuri. Uzatanga ubuhamya n'abandi bose. Uzatanga ubuhamya n'abandi bose. Yewe muntu uko watse impano si kuyibona. Bure fata fungura. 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 Buretse se gato. Buretse wese buretse ni turi kumwe. None se wowe ugafite. Wowe turi kureba. Wewe buretse watse amadolari 50. Ninde ba witonze amadolari 50 afite ikibazo. Hano harimo umuntu ufite imikoshi. Eho ya naburetse. Amadolari 50 agize ikibazo. Buretse wowe watse amadolari 20 banza ureka ariyo. Banza urebe wowe itonde. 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 Wowe shyira hejuru. Wowe reba watse amadolari 20. Iyo nguhaye amafaranga kugira mbanze nkubwire uko uri bugenze, iyo isi uyajyana ushobora guhura n'ibibazo. Nkubwire uko ubigenza. Ubwo ugiye kuyandika rero. Oya nawe ngwaka. Ninshaka wowe ngomba kukubwira buryo cyo ubigenza. Uko uyakoresha witonze, amafaranga barayumugisha. Aya mafaranga yaguhesha ndi, naya yaguhesha ndi. Uwatse amadolari 10 n'undi. Njyewe umva si buretse amafaranga yose yajyavamo. Uri kwitegereza. Uri kwitegereza. Fata wowe reba. Undi wese abanza yareba. Uri kwitegereza hano, reba hano. Mbwira ahandi hantu wavuga hari ikindi kintu. Nta mwanya Ngo wa noneho reka nkwereke, uri kwitegereza, hari ikintu uri kubona? Fata. Hari ikintu na kimwe uri kureba? Hari ikintu na kimwe? Buretse gato, abatanga commentaire bose, reba ahantu hose, reba ahantu hose, buretse. Icyo gikorwa cy'inyuma, bro. Buretse, nta kintu na kimwe ahangaha kirimo. Reka dukomeze ibyacu. Wowe utuvangira, turakaguhereza ugafata, turakamuhereza wowe, turakamuhereza agafate. Twebwe turi hano mbo. Reka dukomeze, reka dukomeze ibintu. Reka nze ndaguhereza urebe, reka nze ndaguhereza urebe. Muhe Nawe muyamvunjishiriza uzabikore, mu nawe uzabikore. Manyarwanda. Mbo buretse dukomeze. Barabanza Bo dukomeze. bakore. Twagiye, tera intebe aho ngaho. Wowe no muri aho wanshyira hose mva muhoraza kumenya urabona ko Mwegere inyuma, murimo muratuma video itagaragara neza. Wajya wowe bafunguye ibyo mbona, ntabwo ndakubwira icyo ndabona. Amazina yawe yombi witwa nde? Witwa Damuru, ko ufite abanzi Cyangwa benshi? amadorari ni Adamu. Hari abanzi. Ikintu cya mbere mbangiye kukubwira, ntabwo ari ukuvuga ngo ni abanzi bagenda gutya, bagira gutya. Hari abantu batakwifuriza amahoro ariko ntibabigeraho, hari n'abashaka kugambanya ariko ntibabigeraho. Ariko njyewe icyo nakubwira cyo, Nkareba kuri witondere kamera. ibintu by'ibibazo. Waba ugiye kuyanyaka ngo muri gutwika, ngenda njya kuririmba. Genda ndagusobanurira neza tuvuyemo hano. Nuko wavuga ati Theo Bar arabeshya, njye simbeshya. Ibyo nkubwira sinari nkuzi. None se ko nkubwiye iki n'iki, iki n'iki, nacyo ndaje nkigusobanura, nkikwereka. Reka nze mbanze njye nkore ibyo nkora, tubikore. Mbo baretse nkwereke. Niba ufite ikarita, zana ikarita nshyashya aho ngaho. Ikarita y'iki? Ikarita zo gukina. Ikarita, njye ngiye kukwereka ikintu, njye ngiye kujya mfata ikarita nyivuge. Terekaho hano. Uretse gato. Nta muntu ufite Uretse ikarita. gato tuvugane, uretse gato mfashe kano kantu sha. Ako ngako aba ari umugisha, uko ugakoraho niko amafaranga kugeraho. Ube witonze, njye icyo nshaka kubaza. Dore ikarita ngizi. Amadolari ntibanayahina, yafate neza. Siko nakubwiye ko ndaza kuguha inama? Njye nababwiye ko ndaguha inama, uyafashe gutyo. Uretse nkubwire, uretse kuzana ikarita, njye ndashaka kukubaza icyo ubonye mu mutima wawe. Ngiyi ngizi. Si ubwa mbere duhuye. Njyewe benshi bavuga ko njye kuzimu, abandi bakavuga ngo arabeshya. Yego, unywa amaraso. Abandi nanjye bakavuga ngo kugakoraho. uriya ni umwesikoro. Icyo wangira cyo cyose nta kibazo, wabyumvishe? Njyewe ibyo nkweretse urabibonye, ni ukubeshya, ni ubutekamutwe. Sinashaka kunanyemera, ni ibintu nakwerekaga bisanzwe. Ese bati kuri gutitira. Wabibonye, wabibonye. Wereka mbanze nkwereke, nkoraho, nkozaho ikiganza cyawe. Kumbe nta n'umugabo ugira, ntukajye upfa gusambana. Wari uzi se ko Hari ibintu ndi ntafite? kubona, abantu baba bashaka gusambanya. Kuki baba bashaka gusambanya? Wajya ubihorera koko, wajya dore nta ndwara ya sida ufite. Burekuye, rekura hano, rekura hano, hano. Gukora ikiganiro. Heza hano. Oya, ntabwo nkwaka amafaranga. Nta ndwara ya sida ufite. Iyo unayifite mpita mbimenya. Ubu se nusambana cyane ntuzarwara sida? Nawe nyasambana, nawe genda. Mana yanjye, reka nkwereke, nzanira urupapuro aho. Njyewe ngiye kukubwira nimba usambana, nimba udasambana. Wabyumvise? Urabyemera Ese bati cyangwa basanga ntitubyinjiremo? usambana, umugabo nawe utakwanga. Umugabo wanjye se anyanga ibiki? Ngiye ko ntajya Cyangwa se gusambana. njye Kandi ngiye rero kureba nimba mwabikoze ufite natwe umugabo, ntabwo- utazapfa ubonye umugabo, cyangwa nimba uzamubona. Mbirebe cyangwa Mbirebe. Umva bosi, ubu gutya njye mba numva mu bwonko ndi gushyuha. Oya, sinibazane za mpapuro nyine turebe. Sinkunda guhura Nabanjije n'abantu. kugira ngo ni Sinkunda wowe kurebana n'abantu. waje. Oya. Sinkunda kurebana n'abantu. Njye naba umugabo wande? Njyewe? Ese uri kubona vava atari mwiza mutaba? Kandi kurongora ntabyemerewe. Eh. Uzaza azambwire ko namurongoyeho, kereka warabonye ari idini ryakurongoyeho. Eh. Baramubeshyera. Yesu ko ari we Umva se, utarazanye bari abantu umugore. babeshyera ngo bafite abana. Rigara ukuntu uba ushaka kubaka izina, ugenda uvuga ngo umwana ngo ni uwa runaka. Yego, njyewe nimba ushaka kumbaza ikibazo, uzuhagarare hano, uzumbagarare No hano. hano hagati. Njyewe ntabwo mba ndi gukora ibintu ngo ubiki. Oya, ntabwo ndi kwiba, ntabwo Mubaze. Eh. Imbaraga ukoresha ni iz'Imana, ni izawe? Iz'Imana da, hari ihembe. Ngende kubaza. Oya, nta kibazo, nambaza. Tuganire, sibyo? Ukoresha imbaraga z'Imana, n'iz'ikigirwamana, n'izawe wavukanye, n'impano wavukanye? Mbo izi ni za karita. Njyewe imbaraga nkoresha zose, njyewe nageze ku isi mfite imyaka 2, babanza aha baboneka ababyeyi ngo ni abanjye, nkibabona mbona atari bo, nkomeze ibyo nabagamo mu isi. Wabyumvishe? Kugera ku isi mfite imyaka 2 rero nibonaga nkora ibyo bintu. Wabyumvishe? Hari n'abantu benshi bahawe umugisha batazi aho umugisha wavuye. Umugisha wo kuvuga amafaranga akaboneka. None se ngubaze ko hari umuntu wubaka etaje mu mezi 5 cyangwa mu myaka 2, hari undi umaze imyaka 20 akora yarabuze icyo akora. Ko hari umva se, ko hari umupasiteri ubwiriza imyaka 30 cyangwa imyaka 10, nta garagira, nta mutagira, nta n'iki, igisambo kikirirwa kibifite. Imana ifite uko ibigenza, ifite aho ibicisha. Ni Imana iri kubikora. Wabyumva? Izi karita wazimfunguriye? Reka ngufungurire ikarita. Zifungure. Twagiye. Impano ziratandukanye reka. Dore ikarita ngizi, ndazifunguye. Wowe zana hano. Ntabwo wemeye. Ikarita, buretse. Nemeye se. Buretse. Ntabwo ndemera njyewe mpaka Wowe se mvana uko nemera. Buri muntu wese arava hano yemeye. N'uno mugabo. Nkomeza nyemeze nemere pe. Wowe Ariko numve ko ari ariko nyine tugira ngo Wayabitse nawe. Nawe ari kugaragaza Aya ni ngaya ndayafite. Bagire gute bayumve banayibone ko ari Imana ya nyayo. Shyira hejuru ariko hatagira umuntu uvuga ko wowe uri se bashyira kubikorera. hejuru, bashyira hejuru, si ikarita ndi turi kuzica. Hari kamarama kano turi kuri kamera. Si ikarita. Turi kuzibona zose jya utwereka neza. Ni ikarita mbese turi kuzireba, si ikarita. Valentine uducungire, niwe uri imbere aho, nanjye ndacunga hano. None se ubundi buretse mbanze mbyihore, kwanza reka mbyihore, kurikirana iki ngiye gukora. Buretse se nyine ngereka mbihorere, ni ko muri kuvuga ngo murakurikira. Turakurikira nyine, ese watubeshya tuhari? Turebe ko utatubeshya. Reka nkwereke kwanza, reba izi karita, izi si ikarita. Ndi kuzibona. Izi si ikarita. Ndi kuzireba. Izi si ikarita. Hari ikibazo zifite? Ntacyo. Izi si ikarita. Ndi kuzireba, uzikuye mu gakarito ngaka. Njyewe ngizi izi karita. Ajya kwihisha. Zirimo n'amafaranga. Fata gutya, fata gutya wowe. Fata Valentine. Fata gutya, afite n'ubwoba bw'amafaranga akagenda. Urazifashe? Zara ngufashe Valentine. Fata neza. Uragira ngo uyangibe. Ntihagira uzazimfasha hamwe na zana. Njyewe birabyambara cyane yo. Wowe njyewe ibintu ngiye gukora nta muntu urabimenya. Ubwo bitari bingire ingaruka. Nta kibazo. Fata gutya izi karita. Njyewe ngiye kujya nkubwira ati mbi ikarita, utuze kureba dusange kari izo zo nakwatse. Yes. Wabyumvise? Izo karita we zigumane gutya. Reka nzipfumbatize. Nawe ntiwemerewe kuzireba, we Oya. zirekure gutya. Oya. Wowe ningiye ukwereka. Reka zipfuke, hatagira None se sinjye ukwereka? Ngaho. Wowe wipfuka ikarita n'ubundi ngizi. Birambike gutya. Zifate neza witonze gutyo. Mbonye ngiye kujya ngusaba ikarita, umenye zitaza kugucika. Zifate Ngo ntabwo neza. zincika. Zifate. Mbonye kugusaba, mpereza ikarita Ntabwo hagati. utagira ubwoba, Umbase. ndimo ndatitira. Njyewe umbase, mpereza ikarita hagati wayine yicaye usi yasabye iyi. Wayine yicaye usi. Koramo hagati, ntihagire uyereka. Wowe uyikoremo witonze, ntihagire ikarita, ntihagire uyibonaho mu isi y'abazima. Buretse itonde, itonde wowe, itonde imwe imwe, buretse. Buretse. Buretse gato. Ehe, natse iyihe? Wayine yicaye Mbo usi. natse wayine yicaye usi. Mbo ufate ikarita neza. Oya humura. Mbo none aka kanya ongera urebe ikarita munsi, gira vuba vuba umpereze igicumi. Buretse hoya, munsi yiyarika, kuramo hagati umpereze igicumi cy'umutima. Buretse, itonde. Icumi cumi. Igicumi Buretse, cy'umutima. buretse. Igicumi cy'umutima ni iki? Itonde wa mugabo we. Nukora Igicumi amakosa- cy'umutima ubwo ni igiki? Najyana n'ubwo ndi kucyumva. Icumi. Icumi Icumi cy'umutima. Icumi ry'umutima. Ry'umutima. Ry'icyondo ubwo ngubwo. Ry'icyondo. Sawa. Ubwo ikarita ndi gusaba zose muri kuzumva? Turi kuzumva. Tugiye gukomeza. Wayire kuri wayine y'igisuka. Wayine y'igisuka. Koramo hagati. Yicaye usi. Y'igisuka nyine. Ni igisuka. Koramo imbere yawe hejuru, umpereze wa pirikano. Njyewe nta karita muri kwitegereza. Barayavunja. Oya, hagati hagati. Amadolari. Umpereze Wowe wa pirikano. Ubwo nsabye iyihe? Pereka. Muri kwitegereza? Wa pirikano. Nsabye mbo, buretse mpereza umunani icewusi cy'umunani hasi. Buretse, itonde wowe, itonde. Mbo tubanze turebe izo kugira mumenye yuko njyewe ndenze n'undi munsi uwo ari wo wose nakajwe azaza abikora. Twasabye izihe? Twabanze. Twasabye izihe? Wayine Wayine yicaye yiki? Yicaye usi. Mwayibonye niyo cyangwa si yo? Dukomeze. Dore ngiyi wayine yicaye usi. Nasabye iki gicumi cy'iki? Cy'umutima. Cy'umutima. Nazikozeho, uri kwitegereza uwo mugabo, nibyo cyangwa si Nibyo, nibyo mu. Mbo nasabye iki kindi? Wapiri. Wapiri y'ikaro. Wapiri y'ikaro niyo cyangwa si yo? Niyo. Ubwa kabiri nasabye iki? Harya niba Umunani y'iki? Umunani niba ari uw'iki? Umunani w'iki? W'igipuyo. W'igipuyo. Si wa mugabo, nibyo cyangwa si byo? Ikarita niyo wari ufite. Zose. Nta hantu nigeze ntega ikarita, ndi wari uzifite. None se wamu nta kintu kiri bumfate ubu. Ushobora kugira ikibazo, ushobora kugira ikibazo ari njyewe wabigizemo uruhare. Oya mbabarire rwose. Ushobora kubigira ikibazo ari njyewe wabigizemo uruhare. Mbabarire nanjye ikibazo ngira. Wowe umuntu wese ufite ikibazo njyewe araza kumbaza. Njyewe ikibazo mfite n'uwayatwaka n'amadolari. Amadolari se ndayakwaka, ndayakwakira, wowe yagumane. Umva se, we nayagumane. None ko ufite Mbese baramangaye y'amanyarwanda? Barakuvunjira, barakuvunjira. Nyine baramangaye. Barakuvunjira. Urajya kuvunjisha. Shambwira. Urajyayo winyaye. Wowe barakuvunjira, oya ntagire ikibazo. Ninyayeho. Oya ntugire ikibazo, ni ukuri ntugire ikibazo, ntugire ikibazo, ntugire ikibazo. Ese mano w'Imana. Egera imbere ariko, egera imbere ku meza neza tuganire. By'amakarita reka. Nanjye kubera Bariza Valentina niba azabona umugabo. Cyangwa utwereke niba azabona umugabo. Cyangwa utwereke ikindi kintu Ngomba kirenze. kumubona. Valentina Twereke niba ikindi azabona kintu umugabo. kirenze. Twereke ikindi kintu kirenze cya Ikindi danje. kintu kirenze cyane. Twereke icya danje. Ikindi kintu kirenze. Umugabo. Ariko njye ngiye kugenda. Oya, buriya Amafaranga ntabwo aba ari Mbariza itegeko. umugabo. Iyo ushaka amafaranga ngwereka inzira ucamo Ufite ukayabona. ikibazo cy'umugabo? Ariko njye sintanga amafaranga. Mubarize ikibazo cy'umugabo. Sha mana yanjye. Nzanira impapuro aho sha. Nzanira impapuro. Muzanire impapuro. Ninde ufite umva sha nshakira impapuro izo arizo zose. Uyu mukobwa mwebwe muriyemera. Reka njye nkwereke ibintu. Wabyumvishe? Na Ruganza yagiye akora. Mbese izo Ariko- mpapuro uri guhamagaza niyo ngiye gusenga Wowe ko wowe ko Imana bose ivuga ngo Imana bose, iranditse abo irasinya. uzarebe muri komende abatubuzi baba bavuga ngo barakoranye ngo baraziranye. Oya, ntabwo Njye nziranye ni ubwa nawe. mbere nkubonye njyewe. Impapuro zanduye Ko we. zanduye. Zanduye we. Nihe umva sha wajya kunshakira impapuro nshake. Zangisha abantu Wa muturiye sha. bazinyayeho. Buretse se njye mba mfite ibintu byinshi nkoresha. Byaba ari idawa. Sasha Byaba ari bamwe iki. we. Ese wagize umuntu ajya gukora Ariko hano ntugakoresha imbaraga zo kwa Njyewe Satani. nta mbaraga. Umva se. Amazina yawe witwa nde? Yitwa Murasengiyumva. Ko mba mbona se uri nk'umusazi. Ntabwo uri umusazi. Ntabwo uri umusazi. Ahubwo mfite ubwoba. Koza ikiganza cyawe hano. Kozaho ikiganza Valentine kirahita cyandura disi. Oya ntigishake n'icyandu. Amazina Valentine yawe kozaho ariko. umugabo azamubona cyangwa Kozaho ariko. azapfa nta mugabo yego cyangwa we. Azapfa nta mugabo cyego cyangwa we. Azapfa nta mugabo cyangwa we. Azapfa nta mugabo cyangwa we. Umugabo azamubona po. Ko harimo Hano handitse buretse se. Hano handitse ngo yego. Umugabo azamubona ntago azapfurwa. Po. Abona abamurongora se umugabo yamubona. Yego. kujya umwereka. Reba. Yego azamubona dore imboga azabona umugabo dore. Dore imboga abonye umugabo. Zivuye. None se nturi kureba si wowe uri kwirebera abandi baza kwesa ikoroka Mari ibitangaza bibaho. bigana Theobald abandi baza kwesa ikoroka bigana Ibani none se bitabaho nturi kubireba ibyo njyewe ni kwirwa mbijyamo We, ni ukuri bibaho pe. Ibyo birahagije. Dusoze se. Dusoze ikiganiro. wowe ntaribi ntaribi Kuyambwira ngo ntawe nari kumukubita. oya njye nkubwira ibiri ukuri kubwira ibiri ukuri Kandi n'Imana yarabimbwiye ejo bundi muranditse irasinye ubwo bwihuse. None Imana isinyiye ku rupapuro. Ibi bipapuro none se barabizanye. None Imana isinyiye ku Imana rupapuro. iranditse irasinye. Ibi bipapuro azanye naho nagiye gusengera Kimironko barabizanye. None Imana irasinye. None se urumva naho yasengeye Naho nasengeye Nuko nibwo wowe- twari turi kumwe ni umudamu w'uwo wowe mugabo uri uzabona hano umuntu ura. ukubwiza ukuri aze yambaye ikoti Hari uvuga ati, umugabo uri hano nari ndi kumwe n'umudamu we. Iyi ni impano y'Imana. Oya, ntabwo ari maji nta mumaji wakora ibi None buriya se akazwa yava ngo muri Amerika barabikora kubyemera. nta muntu Nuko wakora bino ibi ngibi. bipapuro azanye naho None dusengeye se babizi. Barabizanye ngo Akantu kamwishe noneho koko. Dukora akandi kamwe ka danje. dukora akandi kantu ka danje. Dukora amayero se ntabwo we wakora. Ufite amayero ubundi yava mu iyero ariko njye sindi gutubura Ndavuga. ndi kukwereka igitangaza ejo utazatuma ngo babatubure Dukora akandi kantu ka danje dusoze. Ibi birahagije. Akandi kantu ka danje akandi ka danje ukamwe Kamwe. Kamwe. Valentine buretse. Kamwe. Akandi kantu ka danje kamwe. ikarita kamwe Akantu ka danje kamwe. kamwe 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 umva mugabo we reka nkomeze nkoreshe uyu mugabo ntabwo ndi kugukoresha njyewe uyu mugabo izi karita zose umva se Njyewe ntari. ngiye kuzindura umukandara uzambare umva se umva se uri kuzireba wowe Nawe ufite inda nini. Wowe uri umurododo. Ukora umukandara wo kwiga. Uri kureba sizo uri kwitegereza sizo sizo ino karita muzanye uri kwitegereza uri kwitegereza uri kwitegereza uri kwitegereza uri kwitegereza uri kwitegereza wa mugabo Abantu wa mugabo bagira impano koko. wa mugabo izi karita sizo zizanye izi karita sizo zizanye wa mugabo izi karita sizo zizanye Bro, izi karita sizo zizanye wa mugabo urarenze kabisa. uvuye mu kiganiro Ewana mureke dusoze ikiganiro n'ubundi. njyewe mvuye mu kiganiro Hari utemeye se ka. wowe Cyane. mwashakaga mureke njye mu kazi mureke njye mu Egera imbere dusoze ikiganiro ubundi se si bya ikiganiro cyarangiye. mureke njye mu kazi ni ukuri mba mfite akandi kazi ntabwo akazi ari ako kugira ute no kubaha Imana byonyine ni akazi Amafaranga zose mwabonye mugende kuri YouTube murebe video ziriho. Amafaranga yaratubutse mugende kujya kuri YouTube. oya ntari binze turavuga Amafaranga Njye bayatanze. niva mu kiganiro Ni turavuga ikihe kindi bari gusaba? Ndagushaka niwe ntari. Ngo bashaka ngo andi mafaranga. oya ibintu by'amafaranga ni impano ngiye mbirika Amafaranga twara umuntu ushaka kureba video najye kuri oya YouTube. nta by'amafaranga reka reka Twagiye. sinongera no kubijya aho. Abafashwa barafashwa yewe. Umuntu afite impano nyinshi. Nimba ubona Ibintu ni inzoya episode, twageze kuri episode Iyo twagiye. yihindura bitanu se? Oya, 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 bisaba mitsingi, bisaba mitsingi wa mugabo. Arayiguha mitsingi nayo. Mitsingi yari. Mitsingi nayo urayizana. Uzane mitsingi. Wayizanye Bisaba bagutumira mitsingi. amafaranga. Bisaba mitsingi. Uzane mitsingi yanditseho. Muzane mitsingi yanditseho. Wowe umuntu akakubwira ngo ibintu arabikora, arabikora, mukirwamo mitsingi se arayibona? Mitsingi arayibona. Arayibona, dufite moto. Ngaba ngaba. Mitsingi. Abantu bemeye ntabwo bemeye. Batemera se? Abantu muri commentaire nibatubwire, mwemeye ntabwo mwemeye. Commentaire se, commentaire rega, umunwa wosha umunwa woshya uwufite, umunwa woshya uwufite. Wowe ayo mafaranga ni ayawe. Kuri rwose. Cyangwa ninyashyira muri Ese mbaba tufite ikibazo kimwe. Nyashyira muri bya 5000 byanjye ndayaburira. Wowe ni ukuri kose ntugire ikibazo cy'amafaranga. Ya senkani ifite umukoshi se yagiye he? Oya, niba ari njye ufite senkani ufite umukoshi, ngiye kuyagusubiza. Ninde uyafite? Senkani ni menshi ntabwo yayakura. Umukoshi umeze ute ku buryo Katurebe. Oya, ntabwo ngiye mba nkeneye amadolari, nta nubwo amanyarwanda mba nyakeneye. Amafaranga Ntabwo yagiye. mba nshaka gukoresha amafaranga. Sha, ni Wabyumvise? menshi nawe ayo Ahubwo wowe mafaranga. nabanza yazane, zana nkwereke ya noti ifite ikibazo, ya noti ifite ikibazo. Ndayihindura. Yizane umva se. Oya, ariko yongera ikabanza, urakubona ko itandukanye n'iyo ngiyo. Uri kubibona hano, iyo ngiyo hari ubwo iciyemo. Wapi? Uri kubona hari ubwo iciyemo? Wapi? Reba neza rero ibintu byose wakora byose. None si isoko ari iz'amanyarwanda? Ndayafite amafaranga menshi cyane Ngaho hano. nyine mvunjira iyi ngiyi umpa amanyarwanda. Amanyarwanda, amanyarwanda se arimo? Ntayarimo. Oya, Bafite ibindi ntayo bintu. nshaka. Ubwo iyi barama angahe? Baragura. Ubu se si biratakara ko udafunze? Nta mafaranga mfite. Ahubwo kanyashyire mu ikofi ataza kuvamo. Izo dolari. Umukire we. Umukoshi wiwe nta kibazo. Umva se, mitsingi ntabwo bayibona, reka tubikore. Mitsingi, reka dusoze ikiganiro cyacu. Mitsingi oya, ntibayibona, ibyo turaza kubikora twabivuze. Reka dusoze ikiganiro cyacu, ubutaha tuzabikora muri episode ya kabiri. Twagiye mano y'Imana. Uramuzi se? Mano y'Imana. Wese. Ni nama ho. Wese yagwaye intama, wese yagwaye intama, wese ni njye utanga imigisha buriya. Wese nawe atangiye Ari yombi. amafaranga afite ahantu muyakura. Wese yatangiye ntiyabona umugisha. Turabavumbuye. Usibye na wese n'abandi bose banci, nimba wese umuzi wese. Ako sha ni umwana mwiza wese. Wese nta kibazo kimwe, Muranasa kubi. Wese tuva indi imwe. Si basare. Barasa. Wese Ariko tuva indi imwe se, njye nta muntu umva indi imwe nawe. Umva se, reka njye mu kazi. Oya, buretse ariko. Rangiza, ndagiye. Ngewe uyu muntu Turahita dusoze ikiganiro. Uzi ikintu gitumye mbyemera? Ni uko iki gipapuro azanye Wabyemera, utabyemera Kimironko, dore nari ndi kumwe n'umudamu w'uyu. Ndashaka kukubaza. Iki gipapuro azanye niko Nimumbaza ngo nagiye wicare hano. Aba ngaba barimo hano sari deni, hari ikibazo Hano iyi ni intebe yanjye, ni njye wemerewe Ushaka kwicara. kumbaza? Icara hano. Ndashaka kukubaza iyi mpano wamenye ko Ndumva ari impano y'Imana. Nageze ku isi mfite imyaka 2. Ni uko umuntu abikubwira ukagira ngo ni urwenya, ngo nkubwire ibyo nahuye nabyo kugira uhure n'imbaraga z'Imana cyangwa kugira uhure n'iza shitani, ni amayobera bikomeye, amayobera matagatifu. Hari ibyo ntavuga. Fanta, ariko wanyweyeho hano. Wabyumvishe? Urashaka kunywaho? Ntabwo. None Urashaka wamenye kunywa? gute kuri impano y'Imana? Namenye gute? Ni akaji. Nabonaga gutyo se, ariko nitwa Ni ukuri nywa. Nabonaga gutyo. Niyo mazina yawe? Wowe uzaze umbaze. Wowe tugiye kugenda, tugiye kugenda. Njye nanjye nari ndi kumva. Tugiye kugenda ku kiyaga. Gusa Wowe nitumara kugera ku kiyaga turafata inshundura tuziterere mu mazi, ubone zose ziri kuzamukamo nyinshi cyane, ntazi aho biva, ntazi. Waretse se tukaguherekeza tukajyayo? Nta kibazo. Tugende. Wowe nzakugurira Episode ikurikiyeho tuzajya ku kiyaga. Wowe muze Reka mwabafana. nkwereke, reka mukandire akanyenyeri, njyewe mugurire imodoka Nona. ya miliyoni 5. Shyiraho. Urayikeneye? Shyiraho. Urayikeneye? Mara wari warabimbwiye ariko. Shyiraho n'ukuri. Njyewe umva se, oya, njye sinyambeshya, nuko njyewe ndabikora. Umva se, ariko njye Impano nikubwira y'Imana, ikintu. njye ndashaka unkorere imana. Umva, banza uratabagitwara imodoka nawe. Umva se, reka njye ndagiye, nyabuneka se. Icara dusoze ikiganiro, icara dusoze ikiganiro. Umva, ntazi ko meze. Njye ndashaka ko impano y'Imana Njye ntabwo mba nemera nzi bwa uko nemera. Oya, nta kintu njye nkeneye kongera gukora. Okay, dusoze ikiganiro, ibindi ni muri episode ya kabiri. Mitsingi yanditseho, we nta kibazo ku gisenge. Mitsingi yanditseho nimuyizane. Mano.